Intsinzi tuyakiriye neza, kandi ntabwo ari n'ibintu ubona wenda byari twari tuyiteze. Twari tuzi ko tugomba gutsinda. Imikino ibiri yari ishize ntabwo byagenze neza, ariko ni football, ni football. Twebwe twari twizeye abakinnyi, staff, twari tuzi ko nta byacitse yari ihari, ahubwo nyine ni football, ni football ya. Mwari mwizeye intsinzi, ariko umutoza Robertinho twavuga ko impinduka mu bakinnyi yakoresheje ku mwanya wa Musanze ndetse n'umuzamu baramuhindura, mwari muyiteze gute kandi n'ubundi mwahinduye? Nyine tactique, nyine twahinduye tactique, niyo mpamvu twabonye intsinzi yayo. Urabona nyine umuzamu yahindutse, agira n'ibindi ahindura, niyo mpamvu mwabonye twadominye kandi dutsinze. Ni tactique bakoresheje ya. Mu gikombe cy'Amahoro twavuga ko mubonye intsinzi ya mbere, wenda hasigaye retour ku wa gatandatu muzana n'ikipe ya Kiyovu Sport. Ni umukino umeze gute? Mwiteguye gute? Tuwuteguye nk'uko dutegura iyindi yose, kuko dutegura dushaka intsinzi. Ni umukino, ntabwo navuga ko ari umukino woroshye, ariko tuwuteguye nk'uko dutegura iyindi, kandi tuwuteguye nk'abazatsinda. Ntabwo duteguye nk'abazatsindwa, oya, dutegura nk'abazatsinda. Nk'abazatsinda, ni ukuvuga ngo nta mukino muteganya kuzongera gutakaza? Ntabwo nabirahira ko n'abo dukina nabo ni abagabo, ariko twebwe dutegura gutsinda, ntabwo dutegura gutsindwa ya. Perezida, ikibazo cyanjye, tubamenyereye mugendana kuriya kuri komite yanyu mwese. Uyu munsi niwe wenyine wagaragaye hano, kandi ku maradiyo hamaze iminsi havuga ko haba hari ikibazo hagati y'imiyoborere ya Rayon Sport. Icyo kintu wagitangazaho iki? Ntabwo ari wagaragaye muri komite. Reba Chance Denis nguriya, reba Murenzi nguriya. Urabona ko hano ni kure, urumva hari abantu no mu minsi w'akazi, hari abari ufite akazi kenshi, ariko urabona icyo nshaka kuvuga ni uko ntaje njyenyine. Ngabo bariya urimo kubabona, nta kibazo gihari, nta kibazo gihari. Ikintu wabwira abafana bameze nk'abantu bacitse intege? Ntabwo abafana bakwiye gucika intege kuri match zingahe turatsinze, tuzakomeza dutsinde, bahumure rwose. Nta kibazo gihari igihe wavuga ko gikomeye gishobora gutuma bacika intege. Ni football, twatakaje imikino ibiri, ariko ntabwo twayitakaje yose, twarayinganyaga ahanini. So rero babihangane, turakomeza, ndetse turakomeza intsinzi, baraza kubona n'ibindi batari batekereje. Umukino wa Kiyovu, ni iki wabwira abakunzi ba Kiyovu Sport kugira ngo bakangurire bazitabire ari benshi? Tuwuteguye neza, kandi twiteguye gutsinda, ahubwo bazaza ari benshi. Akantu k'agashya karimo se, perezida, karimo ku buryo abakunzi ba Rayon Sport bose bazaza kuri uwo mukino? Agashya ni uko tuzatsinda, bazaze barebe ko twatsinze, twizihiza intsinzi. Wenda perezida, dusoza, mugifatiye ikipe mwatangaga prime iri hejuru, abakinnyi bagakina bagamije gutsinda buri match, badagamije kunganya. Ntabwo prime yavuyeho, wiguriguri wigora, n'ubu irahari. Prime mwaje mubaha n'ubu? N'ubu irahari. Ubu yarangaye? Nta kiyavuyeho, prime twatangaga n'ubu irahari. Nayo Ntago- ibitego iracyari, perezida? Nta prime n'imwe twebwe twakuyeho, zose ziratangwa, kandi uko ni ukuri. Niba atari ibanga Mu gihe yarangaye? dushaka? Niba atari ibanga, match prime yayo yarangaye? Kuri oya, prime ntabwo twigeze tuyikuraho. Uko wari uyizi niko n'ubu ngubu imeze. Angahe? Tubwira abakunzi. Prime ntabwo ari fixe, prime igenda ivariye bitewe Iyi match mwari mwayikeneye? Bitewe n'umukino uko umeze ya. Ikijyanye na Yabonga cyo kimeze gute? Bonga araza ya, ndetse ntabwo ari kera. Ariko tukibaza, Robertinho kugira ngo afate Iraguha Haji amubanze mu kibuga, Adama Bagayoko ndetse na rutahizamu Nganye ndetse na Richard Ndayishimiye hagati mu kibuga, yashakaga gukina ibiki? Aimable, ko nawe wambwiye ko ufite licence. Attention! Nipe nikupe, hapana pale, kapitani Mwire Keve fata umupira, arabuka abadefanseri b'ikipe bahagaze, ahereza uwo bita Adama Bagayo. Ko bakwishyura, urabona ko nicyo yatekereje, nubwo bitarakunda, ariko urabona ko hari icyahindutse. Ubona ko hari icyahindutse kabisa. Amigo! Amwita anamwita Yusudian. Ayayayayaya.